Muryoherwe. Basi mwihangane, ibyo birashize. Bo, abatabonye ibiryo mwihangane. Bazateka ibirayi, teka ibirayi, hata ibirayi kugira ngo n'aba batabashije kubona ibiryo baze kurya. Teka ibirayi. None shehe, ko bambwiye ko muri rayidi barya pilawu gusa, bakarya umuceri gusa, ibirayi bije muti? Cyangwa mwarahinduye umwaka w'ibirayi? Bo, iyo ibiryo bibuze biba ngombwa tugateka ibibonetse, bagateka n'ikere ngo baziguha muri rayidi, upfa kuba wabonye ibiryo tu. Tuza sha, bateka ibihari. Maze wateka ibirayi, ariko nawe manza urye, weho wanarara nta kibazo. Ese ndare koko? Naje muri gahunda, njye mfite ibyo ndakora nijoro sara. Harya bagutumiye? Icara bagutekera ibirayi urye, pilawu yabaye.